Uyu mukobwa yitwa Deri, yakuze ari umukobwa ubona adasanzwe, ufite imico itandukanye rwose n'iy'abandi bose. Umukobwa ucecetse cyane, udakunda gusabana, inshuti ze zamwitaga azo cyangwa se ikigoryi mu kinyarwanda. Ababyeyi b'uyu mukobwa nabo ubwabo ntibashoboraga kumwumva uburyo ameze n'uburyo yitwaraga, nta n'umwe wabashaga kubisobanukirwa mu by'ukuri. Uyu mukobwa yakundaga gusoma ibitabo cyane kurusha ikindi kintu icyo ari cyo cyose muri iyi si. Umuntu umwe wenyine rukumbi wabashaga kumva uyu mwana w'umukobwa yari nyirakuru. Iki nicyo cyatumaga buri sama, buri kiruhuko uyu mukobwa yigira kwa nyirakuru muri vacances. I feel like I'm home here. Adele abwira nyirakuru ati iyo ngize hano numva nguwe neza, nimva nko mu rugo. Nyirakuru wa Adele yaraturiye inyanja. Ibi byatumaga uyu mukobwa akunda kubi kuko yakundaga amazi, koga no kwicara ku mucanga gusa akirebera ubwiza bw'inyanja y'ubururu, ubundi agatoragura bubbles cyangwa se twatuye duto duto twibera ku mucanga tuzanwa n'amazi yo mu nyanja. Ahageze ababashije kugera ku nyanja bo barabizi n'utubuye twiza cyane duto duto tumeze nk'abasarabwayi. Uyu Adele yakundaga kudutoragura utwo tubuye akaturundanya inshuro nyinshi cyane, akadutara mu ntoki twitegereza. Yaba amaze gusoma igitabo rero ku mazi, yumva ijwi ry'amazi ahurira n'akayaga gahuhera, agataha akajya gusangira kofi na nyirakuru, icyayi nyine, cyane ko bahuzaga cyane. Nyirakuru yari umuntu w'umunyabugeni ukunda gushushanya cyane. Inzu ye yabaga yuzuyemo amaportrait, amafoto y'abantu cyangwa se inyamaswa yagiye ashushanya. Mbese Adele yari afite impamvu nyinshi cyane zituma akunda kwa nyirakuru, dore yuko no kureba ayo mashusho gusa yumvaga bimunejeje. Umunsi umwe rero Adele avuye ku nyanja, aza rero ubundi bubbles twatubuye duto duto tuba ku nyanja, dushyira ku meza ko nyirakuru aramuhamagara ati grandma, nyogoko ngwino urebe hano, ngwino urebe utu tubuye, mana mbega utubuye twiza, ngwino urebe ukuntu aya masaro ari meza. Nyirakuru araza ati Adele ati uzi ko umuntu yakuramo aka necklace, umuntu yakuramo agashanete keza cyane. Mu gihe nyirakuru akirimo yitegereza ya mabuye anibaza ukuntu bayakoramo agakufi, ababonyemo impeta nziza cyane ya zahabu. Nyirakuru ati wow, uzi ko ni impeta ya zahabu nyayo itavangiye rwose. Adele arayifata ati yo, disi nyirayo wasanga yarayiburiye kuri beach ku nyanja. Nyuko kureba harimo n'amagambo together forever. Wow, njye nawe ubuziraherezo, niyo magambo yanditse muri ino mpeta. Nyirakuru ati nubwo ari nziza ariko ntiwayigumana, ni umuvumo ukomeye cyane kugumana impeta y'undi muntu mu rugo rwawe. Umukobwa ati none se twamenye nyirayo dute? Nyirakuru ati yisubize ku mazi, yisubize neza aho wayisanze. Adele ati okay, nta kibazo nyogoko, ejo ntacyo nzayisubizayo rwose. Adele yumvaga adashaka kuyitanga. Umukobwa yari ijoro ryose yibaza kuri ya mpeta y'agaciro yatoraguye ku ibici, atekereza kuri nyirayo wayibuze ukuntu bishobora kuba byarababaje cyane. Adele ati no, kuyijugunya mu mucanga rwose ntabwo ariyo ide nziza cyane, ahubwo reka nshaka ubundi buryo mbikoramo ibone nyirayo. Wenda nyirayo ibonye ifoto yayo yayimenya. Mu gitondo cy'iryo joro Adele ntiyasubiye kuri beach nk'ibisanzwe. Yafashe ya mpeta arayifotora, ayipostinga ku mbuga zose, abaze niba ari uwabazi nyirayo. Mu minsi ibiri gusa ifoto iri gucicikana ku mbuga nkoranyambaga, abantu ruvunganzoka batangiye kumwandikira, buri wese avuga yuko iyo impeta ari iye cyane, yuko yari ihenze bigaragara. Buri wese yashakaga kuyiyitirira. Adele nawe ntiyabaye injiji, buri wese wavugaga yuko ari yabozaga amagambo yanditse muri iyo mpeta mo imbere. Ngaha aho benshi batsindirwaga, uretse umuntu umwe gusa wabashije kumubwira amagambo yanditseho ndetse anamwohereza ifoto y'impeta imeze neza nk'iyo ngiyo Adele afite, byumvikana neza yuko ari nyirayo. Adele asaba uwo musore kuza aho iyo mpeta yaburiye, bagahura akareba niba ariye ko akayimuha. Barahura, Adele amuhereza iyo mpeta. Umugabo agiye kugenda, Adele ati ese wayibuze gutera umugore wanjye wawe wayitaye kumbana n'igitsina gore? Filipo ati no, ntabwo ariko byagenze. Atangira kumubura inkuru rero y'ukuntu iyo mpeta yawuriye ku mucanga wo ku nyanja. Umva uko byagenze. Umusore ati nagiye mu kirori cyari gihuriwemo n'abantu benshi cyane, impeta nza nyitwaje uwo munsi, nari niteguye guporopoza girlfriend wanjye, umukobwa twakundanaga. Numvaga icyo ari cyo gihe cyiza cyo kumusaba mariage mu ruhame, nkamusaba ko yambera umufasha. Uwo munsi numvaga nishimye cyane bidasanzwe, ariko ngeze mu kirori girlfriend wanjye, umukobwa naramurebaga simubone. Mu gihe ndimo ngenda nca mu bantu nshakisha, naje kumugwa ahantu mu nguni arimo asomana n'undi musore, kandi mbona rwose bishimye. Uwo mugoroba rero maze kumirwa, numva nshenguwe n'agahinda, naje hano ku mazi nkuramo inkweto nzitwara mu ntoki, ngenda mu mucanga nkandagira no mu mazi. Numvaga umubiri wose wabaye ikinya, nta kintu ndimo kumva.
agahinda kari kandinze ku buryo numvaga ntazi niyo ngana, kuko impeta nayijugunye kure cyane mu mucanga, numvaga ntagishaka no kuyibona. Adele ati pole sana kabisa, ibyakubayeho ndumva biteye agahinda. Umusore ati ya reka tureke no kubitindaho, mbwira ahubwo utuye inaha? Umukobwa ati no, ntabwo ntuye inaha, ariko buri sama buri mu kiruhuko nza hano gusura nyogokuru wanjye nkunda. Baje gusezerana n'uwo mugoroba, Philip basaba umukobwa yuko niba byakunda ejo bakongera bagahura bakaganira birambuye, nguko uko baje kuba inshuti bisanzwe. Buri umwe atangira kubona yuko yari afite byose uretse iyo nshuti nk'iyo. Buri umwe wese ku ruhande rwe wabonaga yakunze undi, ariko Adele agatinya kubyerekana cyane yuko yatekerezaga yuko uwo musore ashobora kuba igifite ibikomere, yumvaga ashobora kuba nta rukundo akigira bitewe n'agahinda yahuye nako. Sama irangiye umukobwa yagomba gusubira iwabo, gusa bemeranya guhura mbere y'uko uwo mukobwa ataha. Adele agezeho yagomba guhura na Philip, amubona arimo kuvugana n'undi muntu amuhereza ya mpeta. Umusore ntiyabona yuko umukobwa yamubonye. Adele ahageze, umusore asezera kuri wa muntu bavuganaga amuhereza impeta. Umukobwa atangira kwibaza byinshi ku cyinshi inyuma y'iyo mpeta, cyane yuko uwo musore rwose ubonaga nta kintu bimubwiye kuba uwo mukobwa agiye gusubira iwabo. Umukobwa ati reka tujye ku nyanja, tujye kuri beach, ndumva ari wantu nshaka kugira ngo ibi byiza nawe mbere yuko nsubira mu rugo. Umukobwa yavuze atyo ku bushake kugira ngo arebe niba uwo musore hari ikintu yibwira. Umukobwa yashakaga kumva umusore amubwira ya magambo atatu ati I love you, yashakaga kumva amubwira yuko amukunda. Bageze ku nyanja, umusore ati harya uzataha ryari? Umukobwa ati umusibeje rwose. Umusore ati oh, so ejo rero ntabwo tuzabasha kubonana kugira ngo usezere mbere yuko utaha, nubwo bwose ari byo nifuzaga. Umukobwa ati kubera iki se? Umusore ati nabonye umukobwa mwiza cyane, oh my god, ubanza ndi kurota. Adele umutima ati oh kumbi nibyo byayameta nabonye iherezo na musore, ariko ntiyabimubwira. Umukobwa atahari ubanza yisubiranye na wa mukobwa wamuhemukiye, ubanza yamubabariye, bariyunze, ariyo mpamvu yamuhereje hari ya mpeta amubwira yuko yayibonye. Ubanza ejo bazaba bari kumwe ahari, ariyo mpamvu atazaza kunsezera. Umukobwa habuze gato ngo arire asuka amarira imbere y'umusore, ariko yijejesha nkaho nta cyabaye. Ako kanya mu minota mike cyane umukobwa yahise asezera ku muhungu, amubwira yuko hari ikintu cyihutirwa agiye kujyamo, agiye gukora mu rugo. Umukobwa ahita ataha iryo joro. Ijoro ryose Adele yaraye arira, yiyita ikigoryi, yiyita igicucu cyari cyizeye urukundo ku musore. Nyirakuru agerageza kumukaruma amukomeza uko yarashoboye kose, kugeza igihe umukobwa asinziriye n'agahinda kenshi. Umunsi wo kugenda umukobwa yazindutse yarubika ababaye cyane, afite agahinda, nta muntu ashaka kuvugisha yewe habe na nyirakuru. Umukobwa buri kiruhuko cyose cyajyaga kurangira akajya gutaha atabishaka, ariko ubu noneho yumvaga ijoro ryatinze gucya kugira ngo yitahire, yumvaga ashaka kuva aho hantu vuba na bwaho. Adele agikandagiza akaguru ka mbere muri bisi arimo yurira ngo agende, abona Philip hakurya arimo kuzamo amagara yiruka cyane bishoboka. Ati nari mfite ubwoba ko nsanga ugiye. Amugeze imbere akura impeta mu mufuka w'ikoti, apfukama hagati y'abahisi n'abagenzi, aramupfukamira muri gare ati Adele please will you be my wife, wakemera kumbera umugore, ndabigusabye. Adele ati how about your fiance, sheri wawe, umukobwa wambwiraga mwahuye mwiza usigaye wohereza impeta, ndetse wanabwiye yuko ngukunda cyane, we bimeze bite? Umusore ati no, uriya nahaye impeta n'umujewali umucuruzi wazo, nagiraga ngo ambwira igiciro cyayo nayigurisha. Ya yindi burya narayigurishije, wowe ngukoreshereza nziza cyane special neza nkuko nawe special, ariko nyine nagize amahirwe make mu bandi, tindaho gato hafi yo kuba nari nkubuze burundu. Adele nta wundi mfite ku mutima uretse wowe. Umukobwa amarira ntiyamenya aho aturutse, atangira gushoka ku matama, ararira bahobeye umusore n'amarira menshi cyane n'ikinega ati yes ndabyemeye. Impeta arayambara, abagenzi bo muri gare bose bari bashungereye bumiye babakomera amashyi. Inkuru yigisha icyo wakora cyose, fate, destiny, buri wese mufitiye plani, ndetse ishobora kuba itandukanye cyane n'iyo utekereza. Niyo mpamvu bavuga bati a person is supposed and God disposes. Bishatse kuvuga ngo twebwe turasaba ariko Imana nitanga. Narebye ikiganiro cya Oprah Winfrey, umunyamerika w'amateka udasanzwe, w'amateka akomeye, umwanditsi ukomeye cyane muri iyi si, avuga ko muri iyi si nta kintu na kimwe cyakubayeho kibi kiba wasted, gipfa ubusa. Ibi ndabihuza n'isomo nshaka ko ukura muri iyi nkuru, aho isomo rya dots, utudomo, byumvishe neza, dots, utudomo
buri kimwe cyose kibi cyakubayeho mu buzima bwawe cyite just dot akadomo, ako kadomo gashushanya ahantu icya mbere cyakubabaje akadomo, icya mbere cyakubabaje, icya kabiri, icya gatatu, dushushanya utudomo, ugenda udushushanya tugire twinshi ku rupapuro, hanyuma ufate ikaramu, nureba neza uraza gusanga twa tudombo twose tw'ibibi byakubabaje twose nuduhuza turaza kurema inzira imwe yakugejeje ku cyiza ufite uyu munsi. Whatever didn't work out for you really work it out for you. Ikitaragukundiye cya gihe burya cyaragukundiye, icyakwangiye wa munsi burya cyakugiriye neza, burya bwose cyaragukundiye. What didn't work out for you really worked out for you. Ikitaragukundiye cyaragukundiye burya. Uwo musore wakwanze yatumye uhura n'uwo mugabo mubana.